buryo bwiyunge uyu munsi turi kwa gatandatu ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2020 mu kumwe n'ategeka Imana Fefia wabateguriye ikiganiro cy'uyu munsi akaba ari nawe ugiye kukibagezaho uyu munsi dufite ubutumirwa w'Imena uwo nta wundi ni Lieutenant General Habimana Hamada akaba ari umugaba mukuru w'ingabo za FRN akaba yateguye byinshi agomba kugeza ku Banyarwanda twatangira tumuha ikaze kuri radio bwiyunge noneho agatangira subuza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mu rusange Lieutenant General Habimana Hamada ikaze kuri radio bwiyunge subuza abanyarwanda ndetse n'abakunda ikinyarwanda mu rusange reka tubanze dushimire Imana yakiturinze kandi ikaba yemeye no kuduhuza muri iki kiganiro ndagushimiye bwana Hategekimana Felicien umunyamakuru wa radio ubwiyunge ntibagiwe n'abatekinisiye bose mukorana kubw'umwanya mwiza mu mpaye wo kuganira n'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko n'intwara nazo ziri hose ku isi nibyo koko ntabwo bibeshye ni njyewe General Habimana Hamada aba ndi umugaba mukuru ingabo za FRN les forces de libération nationale reka mbaze nsuhuze intwarane za CNRD FRN by'umwihariko intarumikwa za FRN aho zicaye mu birindiro byazo hose haba imbere mu gihugu ndetse no mu bihugu bidukikije ndasuhuza kandi impunzi z'abanyarwanda aho ziri hose ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange ndashimira kandi mbikuye ku mutima abitanze bose kugira ngo iyi radio ubwiyunge radio y'umuryango wacu CNRD FRN ivuge uyu munsi Lieutenant General Habimana Hamada mwatu niwe mugaba mukuru w'ingabo za FRN mwatubwira amavu n'amavuko y'uwo mutwe wa FRN mukatubwira n'igihe washingiwe ese uwo mutwe washinzwe nande ijambo ni ryawe reka nongere ngushimire cyane bwana Felicien Hategekimana umunyamakuru wa radio ubwiyunge radio y'ishyaka ryacu CNRD FRN kubw'umwanya mu mpaye nk'uko musanzwe mubizi dusubiye inyuma mu mateka mu ishingwa ry'umuryango wacu CNRD FRN ubwo twitandukanyaga na FDL FOKA tutiriwe nanone dusubira mu mpamvu zateye iyi mpinduka umuryango wacu CNRD FRN ugizwe n'abanyapolitike n'abasirikare iyo FRN tubabwira rero igizwe ahanini n'abasore n'inkumi bavutse nyuma y'igihumbi 1994 kandi baturuka mu moko yose y'abanyarwanda bakuriwe rero n'aba ofisiye n'abasuzi ofisiye bafite ubunararibonye ku rugamba tuributsa abatumva bose ko uyu mutwe atari inzaduka ahubwo ko bw'abanyapolitiki bacu batangazaga ku mugaragaro ko bashinze ishami rya politiki rya CNRD kuwa 31 Gicurasi 2016 natwe nk'ingabo twihutiye kubatera ingabo mu bitugu dushinga ishami rya gisirikare rya FRN kuva tariki ya 10 Kamena 2016 tumaze imyaka ine rero dukora ndagushimiye ku bisubizo duhaye General Habimana Hamada nyuma y'ibitero byagabwe muri Congo aho impunzi zari zihiririye ndetse n'ingabo za FRN bikozwe na Leta y'u Rwanda ndetse na guverinoma ya Congo ndetse n'abandi bantu bafashaga izo ngabo cyane cyane mugamba ari umugambi mubisha wo kubarimbura kugeza ubu ngubu FRN yifashite muri FRN muhagaze mute mu minsi yashize radio bwiyunge yagerageje kuganira na Brigadier General Jeva Antoine avuga ko ingabo za FRN zihagaze neza none tugize amahirwe yo kugira ngo tuganire nawe tukubaze byinshi twibaza bitewe n'ibyo tubona mu binyamakuru bitandukanye byo mu Rwanda nka Rwanda Tribune ndetse n'ibindi kugira ngo mudusobanurire uko muhagaze ubu ngubu cyangwa ibyo Brigadier General yatubwiraga iba atari ukwihagarara ijambo ni ryawe urakoze bwana Felicien kubw'icyo kibazo cyiza umbajije nibyo koko kuva mu mpera z'ukwezi kwa 11 umwaka ushize
duhanganye n'ibitero by'umwanzi ugizwe ahanini n'ingabo z'u Rwanda RDF ingabo za Congo FARDC ndetse n'igipande cy'abamayimayi bahuzwe bagambiriye gutsemba impunzi z'abanyarwanda aho ziri hose muri aka karere k'uburasirazuba bwa Congo Kinshasa. Ibyo General Shimba yabatangarije rero ni ukuri. Nanjye nk'umugaba mukuru w'ingabo za FLN kandi nshingiye kuri za raporo za buri munsi nshingiraho ziturutse mu birindiro by'ingabo za FLN aho ziri hose ndemeza ntategwa ko duhagaze neza rwose. Ndagushimiye ku bisubizo uduhaye cyangwa ku bisubizo bizagera no ku Banyarwanda bazakurikira iki kiganiro. Muracyari kumwe na Hategekimana Felicien kuri radio Ubwiyunge ndetse na Lieutenant General Chef d'Etat Major Hamada Habimana. Ndongera kukubaza nyuma ya biriya byose byabaye muvuga ko FLN umugambi wayo ari uko bagomba kugarurira Abanyarwanda uburenganzira bwabo, bagomba kugarurira Abanyarwanda icyizere, gahunda zifashe zite? Iba atari ibanga rya gisirikare, hari icyo mwabibwiraho Abanyarwanda? Ijambo ni ryawe. Urakoze Bwana Felicien kubw'icyo kibazo cyiza umbajije. Nibyo twanyuze kandi turi kunyura mu bihe bikomeye. Erega tugomba kumenya ko urugamba turwana si urw'umunsi umwe cyangwa amezi abiri. Nawe urya katamuhuye kandi ushaka inka aryama nkazo. Nyuma y'ibyo tunyuzemo, ubu tumaze kwiyubaka kandi dukomeje urugamba twiyemeje rwo guhuza u Rwanda n'Abanyarwanda. Twaba twarakurikiye ibyagiye bituruka mu binyamakuru bitandukanye nka Rwanda Tribune n'ibindi bavuga ko mutagicana uwaka na Brigade General Jeva Antoine, cyaba ari ukuri cyangwa bihagaze gute? Urakoze Bwana Felicien. Rubuda yariteze kuri buze kumbaza ikibazo nk'icyo. Nta kinunguye rero. Gusa ntawubuza inyombya kuyomba. Nyuma yo kutugabaho ibitero ntibagere ku mugambi wabo ngo bishaho kutuzimangatanya. Abazi bacu bahisemo gucuruza iyo propaganda bagambiriye kutucamo ibice, cyane cyane dubahereye ku buyobozi bakuriye umuryango wacu CNLD. Reka mbo rero ukebura cyangwa se kubwira n'abandi bose babaruta nabi ibinyamakuru rutwitse Rwanda Tribune bamenye ko bavumbera guruteti ko nibareba nabi bazatera imigeri ku mihunda, kuko agati kateretswe n'Imana katazigera gahungabanywa n'imiyaga. Nongeye gusaba kandi intarumikwa zose aho ziri hose mu birindiro byazo kwima amatwi ikintu cyose cyashaka kuzicamo ibice cyangwa kuzica intege, zizere ko Imana iri kumwe natwe kandi ko urugamba dushoreye bitinde bitebuke tuzarutsinda. General Habimana Hamada, inyuma hari ikiganiro nagiranye na Majoro Mugisha ndetse na Brigadier General Antoine tuganira bavuga uburyo ingabo za RDF n'ingabo za FLN ziza zifatanya, cyane cyane bose babona ibintu kimwe baharanira ko Abanyarwanda bagira ubwiyunge, namwe aho muherereye n'izo ngabo zaje zibasanga n'uburyo mwazakiriye ndetse n'abasigaye inyuma nk'umugaba mukuru w'ingabo za FLN, mwabakangurira iki, mwabasaba iki kugira ngo koko mwese iba mwumva ibintu kimwe kugira ngo murebe ko ibintu byahinduka iwacu? Ndetse hari n'abasigaranye na FPR, mushobora kubabwira ko mwabibutsa iki ko ingabo ari ingabo z'igihugu atari ingabo z'umuntu, kandi ingabo z'igihugu ziba zararahiriye kuzakorera abaturage ndetse n'igihugu muri rusange? Icyo mwabagezaho ni ikihe, Lieutenant General Hamada? Urakoze Bwana Felicien kubw'icyo kibazo cyiza umbajije. Ibyo General Jeva akubwiye ni impamo. Nibyo duherutse kwakira itsinda ry'abasirikare ryitandukanyije n'ingabo z'u Rwanda RDF rikuriwe na Majoro Mugisha Salim. Tuboneyeho umwanya wo kongera kubasuhuza, dukomeza kubaha ikaze muri CNRD FLN
bagubwe neza barisanga mu babo. Turagira ngo tumenyeshe abatwumva ko ari bo bwa mbere twakira ingabo zitandukanyije na RDF. Si bo ba mbere kandi si nabo ba nyuma, kuko dutegereje andi matsinda yiteguye kuza gufatanya natwe uru rugamba rwo kuboza Abanyarwanda twatangiye. Liyetona Jenerali Habimana Hamadan, nta mpungenge mwaba mufite nyuma y'ibitero bwagabweho mu rugabweho na RDF ko baba baraje mu rwego rwo kuboneka cyangwa hari ikindi kintu cyaba cyarabazanye hari ibyo watubwiraho? Urakoze cyane Bwana Felicien kandi gushimiye icyo kibazo ubajije. Naho ku birebana ngo n'icyizere twagira abo baza batugana, ndakumenyesha ko igisirikare cyose ku isi ari kimwe. Ku bw'ibyo rero hari za serivisi zibishinzwe zakira bene nkabo zikamenya n'ikibagenzi. Uravuga uti ngo kubaza kuturwanya, ariko kandi ndakumenyesha ko nubwo hari abaza kuturwanya siko bose batwanga, hari abaza kugahata. Erega nta maburakindi ntawakwishimira kwikora mu nda. Kuba rero hari abatugana ni igihamya gikomeye ko muri CNRD FLN tutavangura cyangwa ngo twice abatugana, cyane cyane abava mu Rwanda, nk'uko bamwe mu bazi bacu bamaze iminsi badusebya ku mbuga nkoranyambaga. Reka twongere kubishimangira kandi tubiramirize, nabo badusebya babyumve ko muri FLN tutazatezuka ku ntego guhuza Abanyarwanda bose tutavanguye, kandi ko imiryango yacu irafunguye twiteguye gukorana n'uwo ari we wese wifuza gufatanya natwe muri uru rugamba dushoreye, tutarebye ku bwoko, idini cyangwa akarere akomokamo. Urakoze cyane umunyamakuru wa radiyo yacu Ubwiyunge. Naho ku birebana ngo n'icyizere twagira abo baza batugana, Liyetona Jenerali Hamada Habimana, nabonye iretere yasohotse muri MLCD, bamwe dufatanyije bavuga ko ngo CNRD yaba yikuye mu mpuzamashyaka ya MLCD. Mwe nko muri FLN mu ngabo za FLN biriya bintu mwabyakiye gute, mwabibonye gute, mwabwira iki Abanyarwanda uburyo mwakiriye kiriya cyemezo? Murakoze. Erega Abanyarwanda baciye umugani ngo yakitse ntahita igera ihembe. Nibyo koko, iyo baruwa twarayibonye kandi twarayisomye, gusa biteye agahinda. Muri FLN dukomeje gushengurwa n'imyifatire ya bamwe mu bagize umpuzamashyaka MLCD. Twabonagamo ko baba bagabo twafatanya gushora urugamba rwo kuboza u Rwanda n'Abanyarwanda, ariko icyizere cyacu cyaraje amasinde. None se ntibizwi neza ko CNRD yabaye imbarutso y'ishingwa rya MLCD? Byumvikana rero ukuntu yahindukira ikayivanamo. Sinzi niba nawe cyangwa badukurikiye babishyikira. Muri FLN rero ibi byabaye byatumye tugira amakenga kuko n'urujijo. Bwana munyamakuru, icyadutunguye kandi kikanadutangaza ni ugusoma ngo CNRD yivanye muri MLCD, kandi nta baruwa cyangwa n'itangazo rya CNRD ribivuga. Ikindi gitangaje ni ukuntu CNRD yakwivana muri MLCD ari nayo iyoboye muri iki gihe. Ntakumiro. Uratubaza uti ngo ni iki twatangariza Abanyarwanda? Birababaje, gusa nk'uko twabivuze haruguru mbavu n'amavuko FLN zageze muri MLCD zagenerwe na CNRD. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo iyo amagara ateye hejuru buri wese asamaye. Natwe nka FLN ntitwahera mu gihirahiro. Tubone gutangariza Abanyarwanda bose ko guhera uyu munsi tutakibarirwa muri MLCD. Dusubiye muri CNRD iyo twavugiye. Ubwo saa kindi zawe byari ikindi.
Radio ubwiyunge turi mu mpera z'umusozo z'ikiganiro cyacu turongera gushimira umutumirwa wacu twatumiye umunsi kugira ngo tuganirize cyangwa duhe ibisubizo bimwe mu bibazo twibazaga mu kusoza ikiganiro cyacu Brigadier General Hamada Habimana warangiza ukangurira iki abanyarwanda n'abanyarwanda kazi muri rusange warangiza ukangurira iki ingabo z'u Rwanda muri rusange warangiza ukangurira iki abashinzwe umutekano yabo abapolisi n'abandi muri rusange birirwa babyinisha hagati abaturage batitaye ku nshingano baba bararahiriye wabakangurira iki General Habimana Hamada ijambo ni ryawe umugaba mukuru w'intara mikoza FLN turamenyesha abanyarwanda bose ko FLN zihari ziriho kandi zikomeye ku mugambi wazo wo kubohoza u Rwanda n'abanyarwanda turabasaba gukomeza kutugirira icyizere nk'uko bakitugaragarije kuva FLN zashingwa batitaye ku bwoko uturere n'amadini turasaba buri munyarwanda wese uko ashoboye n'uko ashobojwe kudutera ingabo mu bitugu kuko urugamba turwana si urw'umuntu umwe bakomeze bima amatwi ababaca intege ko ingabo zabo zazimye bagambiriye kubarangaza no kubaheza ishyanga nakwizeza abanyarwanda bose badukurikiye muri iki kiganiro ko twe nk'intarumikwa za FLN twemeye kandi twiyemeje kubohoza u Rwanda n'abanyarwanda gusa bazatugaye rwacu bazatugaye gutinda erega akeza karibura kandi ikipe niyo yishakira abafana ibikorwa byacu bigiye kwivugira naho ku bari mu gihugu imbere mwikwiheba hajoro ridacya ntabwo twabibagiwe tubahoza ku mutima kandi twiteguye kubakura muri ako kaga n'akangaratete murimo ntabwo tuzatatira igihango dufitanye n'abanyarwanda mbona gusaba ababishoboye bose baba ingabo za RDF zitotezwa baba abasore n'inkumi baba abapolisi ndetse namwe mwese abakandamijwe n'iyo ngoma ya FPR mugane ibirindiro bya FLN bibegereye aho mu gihugu maze twibohore iyo ngoma gahoto tuyobowe n'Imana tuzabigeraho nta shiti Radio ubwiyunge twongeye kubashimira Lieutenant General Habimana Hamada Chef d'Etat Major wa FLN ubwo rero ndagira ngo nongere kwibutsa abanyarwanda ko tugushimira cyane ko wafashe umwanya wo kugira ngo tuganirize tunatekereza ko atari ubwa nyuma cyangwa ubwa mbere n'ubundi gihe tuzajya tugukenera kugira ngo ugezeho abanyarwanda gusubiza ibibazo ibisubizo by'ibibazo bimwe bibaza ari abatwandikira ari abatanze abaduhamagaye batubwira uburyo bakurikiranye ikiganiro cyawe ko n'ubundi uzagaruka ukaza kubaganiriza banyarwanda banyarwandakazi turongera kuvuga tuti mugire ubutwari bwo kwifatanya n'abandi kugira ngo twange ikibi kugira ngo twange akarengane kadukorerwa ibyo biri mu nshingano za buri munyarwanda ibyo kandi biri mu itegeko nshinga ry'igihugu cy'u Rwanda ko nta muntu ugomba gukandamiza undi murebe ibibazo duhura nabyo murebe akaga twahuye nako buri wese ajya atekereza yongere arebe uruhare rwe kuko iyo ukorerwa ikibi ukakirebera ugaceceka burya nawe ubucyongerera imbaraga kitagombye kugira ibyo rero ibidukorerwa natwe tubigiramo uruhare nongeye kubabwira nti rero mukomeze kugubwa neza kandi ibi biganiro mukurikirana kuri radio ubwiyunge ntabwo ari ukuvuga ko bigomba kuba imfa gusa ahubwo mujye mutanga ibitekerezo byanyu munyuze ku rubuga rwa WhatsApp rwa radio ubwiyunge ndetse munakoresheje hatege Felicien kuri Facebook yanjye mujye munyandikira ubutumwa bwanyu nzajya mbugeza ku bo bugenewe kandi bazajya bagerageza no kubusubiza mukomeze rero kugira ibihe byiza mubane n'uwiteka.